wabonye macho ya polisi uko yagiye mubona iyi mbake n'ibindi ariko ibi ngibi byari personal kuba ngo kuko twavuze ngo president wa commission arbitrage yegure ibi nibyo yakoze je crois ibi ni ibintu biri well orchestrated ibi ni bigaragaza ko federation yuzuyemo mafia umwanda n'ibindi twebwe dufashe decision nacyo ndangiriza ko ikipe tuyivanye muri competition with effect from today abakinyi bacu bazakomeza gukoza imyitozo tuzakomeza kubahemba ariko ntitwaguza kintu n'ushampiyona nta kintu cyagarura nta nubwo dushobora no kugaruka nubwo zaba imbugwe z'Imana kuko ibi ni umwanda ntabwo ushobora gukora ibintu mwabonye umupira twakinye mwabonye effort twakoze arbitrage yaje iri briefed nibyo tuvuga niba dafite muri iki kibazo hari njye abantu bazarwana hanze y'ikibuga these guys they are playing with emotions ibyo mubyumve ugwa kubona ibintu nk'ibi ngibi ukavuga ngo ugiye gushyira amafaranga mu mupira none ubanashebeje na ministre waje kureba match ibi urabihuza n'ibyagiye biba ku bantu nka Auguste abandi bagiye bagaragaza ko ushaka no kubimenya ariko ibya federation niba dakubura umwanda uri muri federation y'u Rwanda it's Olivier ntacyo ufite you have a gang of mafia you have people who are rotten ibyo ndabivuze ushaka mpamagare ubu nta n'icyo mbasaba I'm taking the team out none igiye byaramuka bikosotse cyangwa I don't care I don't give a shit ibingibi ni umwanda it happened to police it happened to gorilla it happened twebwe rero ntago cyo twinjira we are getting out uza contributing agute muri developer I don't need ni nyenda kugura ikipe nza yigura hanje kandi I think it we got more value than this buri mwaka we pay more than 300 millions mu bintu nk'ibi ngibi wareza ukazana arbitre seriously agakura umwanda nk'uyu nguye akaza gakora ibintu nk'ibi tujye tubivuga abantu bavuga ngo turabahanye muraduhanye ariko ntimureba abantu batuma emotions z'abantu kamesoro zizamuka uyu munsi wigeze urira match ya police na bugesera warayirebye wigeze urira match ya gorilla na etoile de l'est wabonye match ya Rio Sport na Gasogi what do you want to say seriously waburi ikigori kimwe cyo mu bitabo cyana hano uramutse ukomeje gushyira amafaranga mu Rwanda huyo so Olivier you have to set your house in order cyangwa uri urasebye izina ryawo abantu baguseke nk'uyu munsi ministre ngirango agiye aseka by the way ibyo abonye ntekereza ko football it is a cast game. Let me know. Thank you. Enough is enough. Thank you. Okay, the president.